ndagira ngo dusengane nawe imana yongera imbaraga mu bugingo bwawe. I want to pray with you so that the Lord can add you power in your soul. Gusubizwamo imbaraga cyangwa se intege. To be refilled or to be filled with the power. Sigyo dafite ibiguca intege. It is not the time when you are not weak. Nige uhabwa imbaraga ziguha gutsinda ibiguca intege. It's when being given the power to defeat that is making you weak. Gusubizwamo imbaraga. To be refreshed again. Sigya atari biguteye ubwoba. It's not the time when you are not afraid. Nige uhabwa imbaraga zo gukomeza kandi ari biguteye ubwoba. It is the time you are given the power to continue when they are seeing that make you afraid. Kabitsinda nko Petro agenze juri ya mazi. And you defeat them like how Peter walked on top of water. Dawidi yavuze muri Zaburi ya 23 umurongo wa kabiri. David said in Psalms 23 verse 2. Nguwiteka subizinege mu bugingo bwanjye. That my Lord refreshes my soul. Ndasenze nguwiteka ashinige mu bugingo bwawe. I pray that may the Lord refresh your soul. Akwambike imbaraga z'ubutsinzi. Fill you with the power of victory. Mu izina rya Yesu. In the name of Jesus. Amen. Amen.